Umwana w'umunyeshuri mu mwaka wa gatatu yitegereje se umwima amafaranga yo kurya azwi ku izina rya argent de poche cyangwa pocket money, maze umunsi umwe aza mu biruhuko yamupangiye ati: "Papa," ati, "twagiye muri bya byumba byitwa laboratwari, maze nyerera ku bintu byitwa chimie, nikubita mu byitwa physique birameneka. Cyakora diregiteri yavuze ko ku 27,000 nagombaga kubyishyura, ikigo kizandihiraho icya kabiri, ubwo nanjye nkirihira 13,500 asigaye." Nuko papa we ati: "Mwana wa, ko ari uko diregiteri wanyu ari umugabo mwiza, ubwo ayo yose nari kuyiba hehe?" Nuko bajyana musheru ku isoko, ndavuga inyagazi y'ihene, ngo babone 13,500 byo kwishyura igikorwa cyabaye cyo kunyerera kuri chimie, umunyeshuri akamena physique y'abandi. Uyu mugabo we yagize atya aheka umuyaya. Umugabo n'umugore we bari baryamye nijoro. Umugore amaze gusinzira, umugabo arabyuka ajya kwirebera umukozi wo mu rugo nk'uko yari asanzwe abikora. Ageze mu cyumba cy'umukozi, yaje gutekereza ko umugore yabumva, nuko asaba umukozi ko basohoka mu nzu bakigira hanze. Mu gusohoka kwabo, umugabo atinya ko umugore yakumva imirindi y'abantu babiri barimo bagendagenda mu nzu, niko gufata umukozi amuterera mu mugongo. Barimo gusohoka, umugore aba arabacakiye. Icyababaje umugore si uko umugabo we yaramuciye inyuma akarenzaho kugana umuyaya, ahubwo yababajwe n'uko yamuhetse kandi we ataramuheka na rimwe. Iyumvire umugabo mu kwisobanura atera hejuru ati: "Rwose nawe shyira mu gaciro, abana bacu bose yarabahetse arabakuza. Kuba amuhetse inshuro imwe mushimira, urumva nkabije, kandi we yarahetse abana inshuro ibihumbi n'ibihumbagiza." Umva amayeri. Umwana yashakaga kunyara ari kumwe na nyina, akamubwira. Bukeye nyina aramubwira ati: "Ntukavuge ko ugiye kunyara, jya uvuga ko ugiye kuririmba." Umunsi umwe umwana yasigaranye na se, nyina yasuhutse. Bigeze nijoro, umwana ati: "Ko nshaka kuririmba?" Se aramusubiza ati: "Mwana wanjye, ushaka kuririmba muri iri joro? Cyo ngaho ndirimbira buhoro mu gutwi." Umwana arikura inkari no mu gutwi kwa se ngo shiririri. Umukozi uhengereza ba nyir'urugo, wari umuzi se? Umukozi wo mu rugo yari ifitiye umuco wo gukunda guteka icyayi mu rukerera, yarangiza akagishyira sebuja na nyirabuja mu buriri, kandi iteka akabikora batabimusabye. Bukeye arongera aragitegura, ajya gukomanga ku muryango bakiryamye, maze shebuja ashigukira hejuru aramubwira ati: "Niko sha, wowe buri gihe uza ukomanga, wajya ukirekera muri salo ko tuba duhuze?" Umukozi ati: "Ariko bosi, buriya mbere yo gukomanga mbanza guhengereza nkareba ko mudahuze, nta kibazo mba mbizi."